Ndizera ko muri kunyumva. Reka dushime Imana cyane iduhaye umugisha wo kuba tugejeje muri uyu mwanya kugira ngo twige ijambo ry'Imana nk'uko yaba rerize na Tito bigeze kubivuga ko bashima Imana kuba hari ubutumwa bwagiye buhurirana uyu munsi n'ubundi n'insanganyamatsiko twibanzeho muri iki cyumweru ivuga ubutumwa bw'Iminneapolisi. Nanjye nashimye Imana cyane mu byigisho twize uyu munsi uhera mu gitondo igihe twigaga cya cyigisho cyo mu butumwa bwatoranijwe twafashijwemo na Ange Justifiye hamwe na Samuel waje kutwigisha Bibiliya. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Ndabyizera neza nashidikanya ko Imana nyine yifuza yuko ubwenge bwacu bwakwerekera kuri ubu butumwa Imana yifuza yuko tumenya. Reka rero tudatinze dukoreshe igihe neza, turebe icyigisho turi bwigane uyu munsi. Tugiye kurebera hamwe icyigisho ngira ngo muri kubona kuri screen zanyu kivuga kuvuka ubwa kabiri no gukurira muri Kristo, kandi turabireba nyine mu mucyo w'ubutumwa bwo mu 1888 Imana yatwoherereje. Ariko bitewe n'ibibazo nagiye nakira n'abandi bagenzi banjye bagiye bakira kuri buno butumwa twiganye muri kino cyumweru cy'ububyutse n'ivugurura, mbere yuko dutangira icyisho cy'uyu munsi ndifuza gutanga irarika, ariko irarika ridakubiye mu magambo yanjye, ahubwo irarika rikubiye mu magambo n'ubundi twize ndi busome. Nubwo hari ibibazo turi busubize nyuma ya saa sita, kuko turaza kugira icyisho kigufiya nkuko n'amatangazo babwiye hanyuma dusubize ibibazo abantu bagiye bibaza cyane cyane ibyabajijwe kuri YouTube n'ibyo abantu bagiye batwoherereza inbox, kuko akenshi abo kuri Zoom twagenda gatatu tubisubiza, ubwo n'abandi wenda bafite baraza kutwoherereza. Ariko hari umugabane w'ibibazo twabonye ari nawo tugiye gushingiraho dutanga irarika. N'abantu bagize impungenge, bamwe bakavuga bati mbese bakabaza ibibazo bigaragara yuko bafite impungenge kuri ubu butumwa buri kubwirizwa. Tugitangira ibi bintu twarabibabwiye n'ubundi impungenge bafite, bamwe bahita bavuga bati ariko Natumumenye yaje yigisha ivuga yuko iri kwigisha ubutumwa bw'Iminneapolisi. Bati Natumumenye yatubwiraga yuko tugomba kwizera Yesu ko ibintu byose Yesu yabirangije. Ndabizi ko ari uburiganya bwa Satani nk'uko mwabisomye mu gitabo cy'intambara ikomeye icyiciro cya 27. Baranditse ngo mbere yuko habaho ivugurura mu bwoko bw'Imana rizanywe n'Imana ubwayo, ngo Satani azabanza kurema ayandi mavugurura y'ibyiganano ku buryo Satani azajijisha abantu. Noneho igihe ivugurura rizaba rivuye ku Mana rizaba rije, abantu bazaba biteguye kurirwanya bitewe n'umusaruro mubi wagiye uva muri ya mavugurura yagiye ahimbwa na Satani. Niyo mpamvu rero ndabasaba kugira ngo twitonde cyane, tube maso. Amagambo ngiye kubasomera yirarika nifuza yuko twakwitaho ku butumwa Imana yatwoherereje ibinyujije muri Jones na Wagoneri nk'uko tubisomye mu mwuka w'ubuhanuzi, nifuza ko twaba maso kuko Satani yagambiriye ko agomba kutuvutsa uwo mugisha nyine nk'uko yabikoze mu nama y'Iminneapolisi. Twarabyize mu cyiciro cya mbere twize ku isabato yashize. Abandi izindi mpungenge bafite baravuga bati abantu barimo baroroshya inzira y'agakiza. Iri rarika nabo ndifuza yuko abo bantu baryitaho. Kimwe mu bintu nshimira Imana ni uko mu butumwa twiganye muri kino cyumweru twakoze translation, twahinduye mu Kinyarwanda ubutumwa bwanditswe mu mwuka w'ubuhanuzi n'ubutumwa bwigishijwe na Jones na Wagon. Abantu bafite impungenge y'ubutumwa bwigishijwe byibura bazirikana aya magambo twasomye, kandi ngiye gusubiramo mu kanya. Ubutumwa Jones na Wagoneri bigishije twabwiwe neza yuko ari ubutumwa banyujijwemo n'Imana. Icya kabiri, ubu butumwa nibwo bugomba gushoboza ubwoko bw'Imana kwakira umwuka wera mu mvura y'itumba, kandi nibwo bugomba kudushoboza kubwiriza ubutumwa bwa Marayika wa gatatu mu ijwi rirenga. Ibintu bivuga nko koroshya cyangwa guhindura cyangwa kugira gute byaba byiza mubyihoreye, ahubwo mukiga ubutumwa ubwabo Imana yatanze, kuko hari umutego Satani ajya akoresha. Noteho ubwiye
Ubutumwa bw'imirimo ya polisi tuzakomeza kubwiga no kubwigisha no guhindura ibitabo byanditsemo kugira ngo abantu babyisomere. No, mu mitego yatumye abantu batabwakira ni ukurwanya intumwa Imana yakoresheje. Ibi bintu tubyirinde, twiga ubutumwa bwabwo kugira ngo tutaboneka turwanya umugisha w'Imana. Mu magambo ngiye kubasomera, reka dutangire aya magambo y'irarika nifuza guha abantu mbere yo gutangira icyiciro cy'uyu munsi. Reka dutangire irarika rishingiye ku butumwa Imana yatwoherereje mu mwaka w'1948 ibunyujije muri Jones na Wagner. Reka dusome amagambo aboneka muri Yoweli igice cya kabiri umurongo wa 23 kugeza ku 25, handitswe ngo: noneho munezerwe bantu b'i Siyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere. Imboga zizadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye n'iyariwe n'uburima n'ubuzikira na kagungu za ngabo zanjye zikomeye nabateje. N'ubundi izi ngabo Imana zibateje mu gice cya mbere cya Yoweli bitewe no kurwanya Imana bagize. None ndabasabye kandi ndabarariye, abantu Imana yahaye amahirwe muri iyi minsi iheruka. Muri aya magambo yanditswe na Yoweli, ijambo ry'Uwiteka ritubwiye neza yuko Imana yagambiriye kuduha umwuka wera, kandi ko binyuze muri uyu mwuka wera igihombo twagize biturutse ku kwinangira kwacu, igihombo twagize bitewe no kutizera Imana kwacu, binyuze mu kwakira uyu mugisha, icyo gihombo Imana izagihombora cyangwa se icyo gihombo kizavanwaho. N'aya magambo avuze ngo nzabashumbusha imyaka inzige zariye, binyuze mu kwakira umwuka wera mu mvura y'umuhindo n'iy'itumba. Reka dusome amagambo aboneka muri cya gitabo cyitwa The 1888 Message kuri paji ya 25 na 26. Aravuga ngo igihe cyo kugeragezwa kiratwugarije. Murabyibuka ibyigisho by'ubuhanuzi abantu tumaze iminsi twiga no gusohora kw'ibimenyetso byajyanye tumaze iminsi tubona bitugaragariza ko igihe cy'akaga kitwugarije, kuko ijwi rirenga rya marayika wa gatatu ryatangiriye mu ihishurwa ryo gukenurwa kwa Kristo, umucunguzi ubabarira ibyaha. Ijwi rirenga ni ukubwiriza gukenurwa kwa Kristo, umucunguzi ubabarira ibyaha. Abantu, kino gitabo nitumara kugihindura mu Kinyarwanda, abantu muri kugisoma muzabonamo icyumweru cyari gito wa mugani w'umuntu wabyanditse. Ntabwo kino gitabo ntabwo twari kubyiga byose. Nuko Jones na Wagner bigishaga n'ubuhanuzi bwo mu byahishuwe, bakabwigisha mu mucyo w'ubutumwa bwa Marayika wa gatatu mu ijwi rirenga. Niyo mpamvu ejo n'ejo bundi nababwiye ikintu twasomye, kandi sicyo nababwiye icyo twasomye. Buri nyigisho yose twiga niyo twigisha, tugomba kuyihuza n'umurimo umutambyi wacu mukuru adukorera ahera cyane. Ntabwo icyo kintu kigomba kuburamo ko Kristo uremeye mu mitima y'abantu niwe byiringiro by'ubwiza. Ntabwo abagatulika bazakizwa nuko twababwiye ko bagomba guhagarara gusenga ku cyumweru bagasenga ku isabato. Benshi twarabikoze tumara igihe kirekire nta byiringiro dufite, siko byabagendekeye? Ndagira ngo abantu mwumvire n'ibyo bintu mbeshye. Twashyiriye abantu ubutumwa tubabwira ko ikibazo bafite ni uko basenga ku cyumweru. Kandi baramuka bavuye ku gusenga ku cyumweru bagasenga ku isabato, icyo dore bagikemuye. Ariko basenze ku isabato nticyakemuka. Iko byabagendekeye byagenze nka kwa kundi Yesu bivuze muri Matayo 23 25, bava mu idini yabo bizera idini y'Abayuda ariko bahinduka abana bo kurimbuka inshuro ebyiri. Iko byabagendekeye kubera iki? Ntabwo twigeze duhuza ubutumwa twabwababwirije na Kristo gukenerwa kwacu, umutambyi wacu mukuru ahera cyane ku bwacu ahongerera ibyaha byacu, ngo tubabwire amagambo Jones na Wagner bigishije twize ejo igihe basobanuraga Abaheburayo 3:1 bakwiriye guhora batekereza Kristo mu bwenge bwabo, ibyiringiro byabo akaba ariyo babishingiraho. Hari ikintu hari umutego naje kubona Satani yatugushijemo, Satani n'incakura. Nigiye mbona n'abantu muri aya madini ya Sunday Church, Sunday Keepers Church, aya madini asenga ku cyumweru, abantu ukababwiriza ubutumwa bagahita bumva baratsinda kwera, kandi ngo twababwirizaga ni uko kwagira ko baruhuka icyumweru yari uko isabato y'uko Imana itabemera bakabyumvira.
bagahita bagenda bakiherera bagakora inama mu itorero ryabo bakaba bati guhera nubwo tuzakomeza gusenga ku cyumweru ariko no ku isabato tuba dusenga kugira gahunda yo kuruhuka isabato bakikomereza gahunda yabo wasubira kongera ese byabagendekeye bite ubutumwa bwarabwumvise rero tuba twaragikemuye twe turuka ku isabato turimo dusenga no ku cyumweru ariko ku isabato nta mirimo dukora tuzakora mu rusengero turi gusenga wowe mu mutima wawe ukaba ugahita ubibona ko ikibazo bakigifite rero ukabura ahantu uri buhere ubabwira ikibazo bafite kubera ko iturufu wajyanye bamaze kuyivana basigaye basenga no ku isabato ni bya bintu twajya tubwiriza abantu ukabwira umukobwa uti wambara amajipo magufi ya kandi ijambo ry'imana ritabyemera kandi nko kuri ritabyemera akiyumvira amajipo magufi akayavanamo amapantaro akayavanamo akambara ijipo ndende n'ikibazo yari afite mu mutima nticyakemutse si uko ibyo twabwirije ari ikinyoma rero niba cyakoresha ijambo ryiza twabwirije ibibwiriza bimeze nk'imisozi y'igiribowa idafite ikime n'imvura ni hahandi iyo misozi uzayibibaho imbuto ariko iyo mbuto ntizigira imera niramuka inameze ntizarenga amayogizuba kuko nta kime n'imvura bishushanya umwuka wera iyo mbaraga igomba kuza nubwo tugiye kubisoma n'ubutumwa bwo gutsindisha n'ubwo kwizera mu ishuri umunyabya kirisito bicara kwa cyo byiringiro by'ubwiza ijambo ry'uwiteka aratubwiye ngo nyamuneka iri ni irarika mba kugira ngo ubutumwa kugira ngo utere intambwe ya mbere ubuhinyura cyangwa uburwanyi bufata ubwisomere wenda ntubwumve njyewe ndi kubuvuga mu magambo yanjye ubufata ubwisomere ariko bigwa mu mutego wo kurwanya ubutumwa imana yatwoherereje baravuze ngo ubutumwa ni intangiriro y'umucyo wa marayika wari ufite ubwiza buzakwira isi yose tumwe turi buri mera mbere paji 118 ibi ni amayobera birimo umugisha watangiwe ahantu hazwi mu iteraniro rito ryo gusenga amaherezo amasezerano meza cyane y'imana yishimirwaga kandi agakundwa n'abatangiye itsinda ry'abategererwa kwa yesu mu mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo itanu na rimwe igihe kimwe yarasohojwe byibura habonetse intangiriro yo gusohora kwayo mu nama y'inteko nkuru rusange yo mu gihumbi magana inani na mirongo inani n'umunani bavandimwe ndabasabye ibi bintu tubiha agaciro mbere ko dutangira kwiga ikintu cy'uyu munsi ibi bintu mubizirikane ni ryari kandi ni ukubera iki Ellen White yavuze aya magambo yanyeganyije isi aho aya magambo yanditswe bwa mbere ni mu rwibutso nteguza rwo ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11 1892 amagambo ihishurwa ryo gukenerwa kwa kristo yerekeza ku butumwa bwo mu 1888 amagambo ihishurwa ryo gukenerwa kwa kristo impamvu iyi nero nayishyizemo umukara nifuza ko tuyitindaho uyu munsi dufite abantu bigisha inyigisho bita gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera bakava ko bari kwigisha ubutumwa bwa marayika wundi bakaba ko ari kwishyura utuntu twa marayika dutuma ijwi rirenga ariko umwuka w'abantu uratubwiye ngo ihishurwa ryo gukenerwa kwa kirisito ryerekeza ku butumwa bwo mu 1888 niba imana yaravuze ngo itorero yaryoherereje ubutumwa ubwo butumwa ibunyuza muri jones na wagona rero ntiwahitiremo icyo yakoze ni ugusapotinga ubwo butumwa kuko mu kwicisha bugufi nk'umuntu ufite umwuka w'imana Ellen White yaravuze ngo ubu butumwa imana yabwohereje itorero ibucishije muri jones na wagona tugomba kubushakashaka tugomba kububaririza tugomba kubucukumbura ntabwo tugomba guhimba ibindi bintu byabo si uko utabisoma muri bibiliya ngo ubibone ariko byibura niba ijambo ry'uwiteka ryatubwiye ngo imana yabonyujijemo ugengwe n'umwuka bari bafite ugendere mu murongo bagenderagamo basobanura ibyanditswe byera kuko ntabwo uri buhindure iyi nyandiko ntabwo uri buvuge ko ndabyibuka iki kintu kugira ngo mucyumve igihe Ellen White yasapotingaga Jones na Wagner abayobozi b'itorero bamwe bahise bavuga batari ko ibintu Jones na Wagner bigisha rega n'ibyo Martin Luther n'abandi bagorozi bigishaga bavuga gutsindishijwe n'ubwo kwizera no kugira ngo bahite bakemura ikibazo bahita bafata amahame mirongo amahame abadivanisiti bizera niri 27 bahita bongeramo irindi
no gutsindira nuko kwizera tamata ari ikibazo cyari cyamutse tindi mubona ko bino muhana kwizera nyabya haragoye cyane ndabasabye ubutumwa wigisha urebe ko buri mu murongo Imana yavuze ko ari bwo yohereje kugira ngo ubwoko bwakire imvura y'itumba ujye ureba niba buri mu murongo Imana yavuze ko ubwo butumwa ari bwo bugomba kubwirizwa isi mu ijwi rirenga bugashyigikirwa no gusukwa kw'imbaraga y'umwuka wera mu mvura y'itumba abantu bakabaho bafite ibyiringiro byo kuzasanga byo gusanganira Kristo ubwo ne kugira ibindi bintu muhimba ubutumwa Imana yashyizeho ikimenyetso turabufite burasobanutse nyuma yo kubitekerezaho neza uyu mugore w'intwari yari yiteguye kuvuga ashize amanga ko ubu butumwa bwaje uhereye igihe cy'inama y'imini ya polisi bwari intangiriro yo gusukwa guheruka k'umwuka wera wagombaga kuyobora umurimo wo kumurikishiriza isi ubwiza bwa marayika wa kane wo mu byahishuwe 18 ibindi bintu abantu bazajya babwiriza bakabyitirira ubu butumwa bitagiye mu murongo w'ubutumwa Jones na wagonera Imana yabahaye nimurebe iki kintu eri nawe ahita ntabwo yazanye ibindi ngo avuge ngo nanjye ndi umuhanuzi nimubyemere ahubwo yaravuze ngo ubutumwa bwaje uhereye igihe cy'imini ya polisi cy'inama y'imini ya polisi bwari intangiriro yo gusukwa guheruka k'umwuka wera wagombaga kuyobora umurimo wo kumurikishiriza isi ubwiza bwa marayika wa kane wo mu byahishuwe 18 bavandimwe ndabinginze twe kuboneka nk'abarwanya Imana imyaka ine nyuma y'ibyo yavuze mu 1492 Ellen White yavuze yeruye ibyabaye ibyo ari byo habayeho ikintu giteye ubwoba cyatumye ibyari ibyiringiro binesheje bigera ku iherezo ikintu gitangaje amagambo tugiye gusoma nubwo twayasomye ku isabato yashize nubwo ikintu cyabaye giteye ubwoba cyatumye abari kwakira ibyiringiro binesheje uwo mugisha batawubona uyu munsi turacyari kugikora icyo kintu ni ikihe umwuka w'imana binyuje muri Ellen White yanditse ayo magambo mu butumwa bwatoranyijwe volume ya mbere paje 267 handitswe ngo kutifuza kurekura ibitekerezo dusangaho reka ndebe niba wandika ikintu ucyumvise baravuze ngo ni ukutifuza kurekura iki kutifuza kurekura ibitekerezo dusangaho biravuze ngo aba bantu batuwe biga ijambo ry'imana aba bantu batuwe hari ibindi bintu bafite cyitwa ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera ndagira ngo babwire ngo abantu bari imini ya polisi mu nama si uko batari bazi ko bizera yesu bavuga ko bizera yesu bavugaga ko bihannye bavuga ko batsindishirijwe imana ibazanira ubutumwa y'ubwayo yemera nko gutsindishirizwa mu kwa kristo banga kurekura ibitekerezo bari basangaho numve iki kintu rero tutifuza kurekura ibitekerezo dusangaho ngo twemere uku kuri aya magambo dusomye Ellen White hari ukuri kwihariye yaberekezagaho kutifuza kurekura ibitekerezo dusangaho ngo twemere uku kuri bituma tubafatanije n'abarwanyaga ubutumwa bw'umwami imini ya polisi bwari buzanywe n'umuvandimwe Ellen bwari buzanywe n'umuvandimwe wa Gonara Jones vandimwe aya magambo uri kuyabona Enoiti ashatse kugaragaza ko ubutumwa Jones na Gonera Imana yabahaye nicyo gipimo tugomba gupimiraho ubundi butumwa bwose tuvuga ko twizere kuko ni konsoni kutifuza kurekura ibitekerezo dusangaho ngo twemere uku kuri bituma tuba bafatanije n'abarwanyaga ubutumwa bw'umwami imini ya polisi bwari buzanywe n'umuvandimwe Jones na Wagone none kubera iki ubutumwa bwasomwa ugatangira kwivugisha ibintu ngo abantu ngo bari koroshya inzira y'agakiza ngo none se ngo ibyo batwigishije ngo kera ngo atari byo bari kutwigisha imigani cyo cya kane umurongo wa 18 inzira y'umukiranutsi ni nk'umutacyo utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu none inzira y'umukiranutsi imeze nk'umuseke wishimiye umuseke ariko ntabwo uri kwishimira ko uwo museke ukomeza gupfa ngo ukomeze gutambika ugeze ku zuba ku izuba ryo ku manywa y'ihangu ahubwo uri kuburana
mu byo batwigishije ubushize kuko atari byo bari kutubwira. Umwigisha wawe ni we, ni abantu cyangwa ni Yesu binyuze mu ijambo rye. Kwasomye amagambo nimugoroba, tukwize inshishu cya nimugoroba, ijambo ry'Uwiteka ryatubwiye ngo umurimo Kristo ari gukora ahera cyane nk'umutambyi wacu mukuru nuko ari kurushaho kudusobanurira intege nke zacu, agacukumbura akatwereka ibidatunganye byo mu ngeso zacu, ngo kandi mu gihe tubonye ikintu gishyashya tutibwiraga ko dufite kidatunganye mu ngeso zacu, ngo ntabwo dukwiriye kwiheba. Niko Jones nawe abona abigishije, murabyibuka, niyo twasomye bavuze ngo ntabwo dukwiriye kwiheba, ahubwo dukwiriye gushima Imana ko Imana irimo iradutunganya, irimo iratugaragariza ibidatunganye byo mu ngeso zacu, ngo kugira ngo twihebe dukwiriye gushimira Imana ko iri gukora umurimo mu mitima yacu. Niba Imana ikomeje kukugaragariza ubutungane bwa Kristo ku rugero ruruseho, kuki uri kuvuga ngo ibi bintu ngo sibyo twari twarize? Ni nk'umwana, murabizi mwese, umwana iyo avutse akungishwa amashereka ya mama we, iyo agize amezi atandatu atangira guhabwa ibyo kurya byoroheje. Reka mbabaze ikibazo, byagenda gute umwana aramutse bamunombeye umuneke agahita avuga ngo ariko ibi bintu ntabwo aribyo nari nsanzwe ndya, bamuzanira icunga bitandukanye na bya bindi nari nsanzwe numva mu mashereka, byamugendekera bite? Mbese umwana yakura? Mbese umwana yagira imbaraga? Ejo bundi umwana batagira kumubwira ati nyamuneka ntabwo yatangiye gufatira ku bintu wenda bakamwica kugenda, ariko n'ubundi ngenda akambakambaga kandi nkava aha ngaha nkagera hariya, ati ibintu byo guhaguruka agiye mu bindinde ibyo guhaguruka simba ishaka njyewe, n'ubundi n'ubusanzwe nakambakambaga nkava mu cyumba nkajya muri saro nkasohoka hanze wenda nubwo rimwe rimwe nitwitaga hasi, ariko nakomeza nkakambakamba nkagenda. Kandi icyiciro kigezweho ni icyo gutangira guhaguruka, uraza kubisoma. Iyi nibyo yagwingira wa mugani wa shungufu yagwingira. Nyamuneka mureke twemere umucyo w'Imana, sikubyutaga tubwiye ngo twifuza kurekura ibitekerezo dusangawe ngo twemere uko kuri, bituma tubafatanyije abafatanyije n'abarwanyaga ubutumwa bw'umwami Minneapolis bwari buzanywe n'umuvandimwe Jones na Wagner. Binyuze muri uko guhembera amakimbirane, Satani yageze ku ntego ye yo kuvutsa abantu bacu urugero runini imbaraga idasanzwe ya Mwuka Muziranenge Imana yifuzaga kubaho. Twarabibonye, Satani wageze ku ntsinzi bitewe no guhembera amakimbirane, abantu bakemera ibyo bitekerezo ibyo bibwira bitunganye cyangwa ubutumwa bw'Imana, ngo Satani yageze ku ntego ye yo kuvutsa abantu babo, yo kubavutsa iki? Niki twavukijwe? Imbaraga idasanzwe ya Mwuka Muziranenge Imana yifuzaga kuduha. None bavandimwe, mureke mbabaze ikibazo, niba turi kumwe, niba njye namwe uyu munsi twifuza kwihanika icyaha cyaba sogokuruza nk'uko twabibonye ku isabato nyuma saa sita ishize, niba twifuza kwihanika icyaha cyaba sogokuruza bityo tukakira Umwuka Wera mu mvura muhindo n'iyitumba, niki tuzakora? Tuzihera mu masengesho duhumirize dupfukame dupfukame tuvuge ngo mwaraduha Umwuka Wera, duha Umwuka Wera, cyangwa tuzacukumbura ubu butumwa tubwakire maze Imana isohoze isezerano ryayo iduha Umwuka Wera mu mvura muhindo n'iyitumba, niki tuzakora? Satani n'icyo yakoze kugira ngo atuvutse uyu mugisha wo kwakira Umwuka Wera, yabujije abantu kwizera ubutumwa Imana yaboherereje. Niki tuzakora kugira ngo twakire uyu Mwuka Wera ikigomba tukivanweho? Ni uko tuzacukumbura ubu butumwa Imana yatwoherereje, nibwo tuzakira Umwuka Wera. Ariko abantu baracyasinziriye, abantu bacyakomeje kugendera mu buriganya bwa Satani. Baracyakomeje kugendera mu buriganya bwa Satani. Umwanzi yababujije amahirwe yo kugira imbaraga bari kugira mu gihe bari kuba bageza ukuri ku batuye isi, nk'uko intumwa zakwamamaje nyuma y'umunsi wa Pantekote
yandi magambo, icyo twahombye ni indi Pantekote, ni ukwakira umwuka wera mu mvura y'itumba ngo tugire imbaraga nk'izo bari bafite. Umucyo ukwiriye kumurikira isi yose wararwanyijwe. Umucyo ukwiriye kumurikira isi yose wararwanyijwe. Mu yandi magambo, ntabwo dushobora kugira imbaraga zo kugera ku Bagatulika n'Abayisilamu n'abandi bapagani niba ubu butumwa tutabwakiriye ngo bukore mu bugingo bwacu, kandi tujyane ubu butumwa bwo kohereza Kristo kugerwa kwacu ngo ibyiringiro by'abatuye isi bibe ku mutambyi wabo mukuru uri ahera cyane. Umucyo ukwiriye kumurikira iyi si wararwanyijwe, kandi bitewe n'igikorwa cya bene Data, uyu mucyo ni wagejejwe ku batuye isi ku rugero rukomeye. Kandi ku bantu tuba twishimire ko turi kubwiriza ubutumwa ngo hehe na hehe. Eighty-eight message page ya mirongo itandatu turavuga ngo ubutumwa Imana yohereje itorero rinyuje mu itorero izina wabona ntabwo bwateje impagarara bwo kurarikira abantu kubaho imibereho yejejwe, ahubwo bwatanze ibyangombwa bishoboza umuntu kubaho iyo mibereho. Umunsi w'ejo mu gitondo n'ejo bundi habanje mu gitondo kwa gatanu kwa gatandatu mu gitondo twize ubutumwa buvuga ko imibereho idakora icyaha. Ubu butumwa bw'imini ya polisi ntabwo bushyira abantu kuri asiterese ivuga ngo ubuse kuko ngo umuntu ngo akore icyaha, ahubwo ubu butumwa kugira ngo rutinde kuri ibyo bibazo, ubu butumwa bwazanye ibyangombwa bisoboza ubwakiriye kubaho imibereho yera. Twize amagambo avuga ngo uwo muntu ntabwo azabyimenyaho ngo yimenye ko ari umukiranutsi, ntabwo azagenda abyivugaho ko ari umukiranutsi, ariko uyu muntu ijuru rizaba rimuhamya ko akiranuka, rimushyireho ikimenyetso mu ruhanga rwe ko uyu muntu asa na Yesu. Hari amagambo yanditse kuri paji mirongo itandatu kugeza kuri paji mirongo itandatu na kane, ntabwo nibyasome yose, ngiye gusoma isubi imwe n'imirongo itangira ku isubi ya kabiri, kubera ko nubwo wenda hari ahandi twagiye tuturira iminota nk'uko bababwiye, sinifuza ko bibuze kumara igihe kirekire kuko n'ubundi tugomba kubahiriza igihe, ntabwo dukora nimugoroba dufite indi gahunda. Ariko mu butumwa bwatoranyijwe volume ya kabiri paji mirongo itandatu na kabiri kugeza kuri mirongo itandatu na kane, muzayisomera idokima ndaza kuyibaha. Handitswe amagambo avuga ngo hoste ibibazo bari kugenda babaza agenda abinyabinyandika ndetse tubinyoherera kugira ngo tuze kubisubiza nyuma ya saa sita. Amagambo aravuga ngo nubwo baturiye volume ya kabiri paji mirongo itandatu na kabiri, igihe cyose abantu biratana ukuri mu magambo nyamara bakaba badafite umurimo wa mwuka ukorerwa mu mutima buri munsi ndetse ukagaragara mu guhinduka kw'imico kugaragara inyuma, baba bikuraho ibyangombwa bibakwiriye kugira ngo babe ingirakamaro mu murimo w'umwana. Igihe cyose abantu badafite umurimo wa mwuka ukorerwa mu mutima buri munsi, ibi twarabibonye binyuze mu kwakira ubutumwa, binyuze mu Yohanesi yigishije abantu avuga ngo tugomba gutekereza buri gihe guhoza Kristo mu mutambi wacu mukuru mu bitekerezo byacu. Asobanura Abaheburayo kuruta umurongo wa mbere. Ntabwo umwuka w'Imana yakorera abantu twanze ubutumwa bwo gukiranuka kwa Kristo, ntabwo bishoboka. Tuzakomeza tuvuge ukuri mu magambo, ariko ntabwo ibi bintu ntabwo bizakorera mu bitekerezo byacu. Kandi ubutumwa bw'imini ya polisi bwazanye ibyangombwa, bwazanye ubushobozi butuma umwuka w'Imana akorera muri twe turi mu magambo gusa. Abantu badafite mwuka muziranenge, niyo mpamvu abantu badafite mwuka muziranenge mubihuza no kuba barwanya ubu butumwa Imana yaje muri Yohanesi n'Ababoneri, kuko umwuka w'abantu batubwiye ngo binyuze mu kwanga ubu butumwa abantu Satani yavukije abantu imbaraga y'umwuka wera bagombaga guhabwa. Abantu batizera ubu butumwa rero batabwakiriye, batabubwiriza, abantu badafite mwuka muziranenge ntibashobora kuba abarinzi b'indahemuka ku nkike z'i Siyoni, kubera ko ari impumyi badashobora gukora igikwiriye gukorwa, kandi ntibavuza
impanda mu buryo bukwiriye. Kuvuza impanda ni iki? Impanda ni iki? Ezekiyeli 3 na Ezekiyeli 33. Impanda bivuga kuvuga ubutumwa bw'umuburo. Ntabwo ushobora gutanga ubutumwa bw'umuburo ukwiranye n'igihe tugezeho. Ntibishoboka. Umubatizo wa Mwuka Muziranenge nkuba yo ku munsi wa Pantekote uzatera ububyutse bw'iyobokamana nyakuri kandi utume hakorwa imirimo itangaje. Intumwa ziturutse mu ijuru zizatuzamo kandi abantu bazavuga nk'abagenderewe na Mwuka Muziranenge. Ubu butumwa Imana yahaye John Zirabagona tutabwakira. Ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cyitwa Kristo gukenerwa kwacu, paji ya 80. Ni cya gitabo cyahinduwe n'itorero baherutse gusohora. Iki ngiki gitabo cyitwa Kristo gukenerwa kwacu, paji ya 80. Handitse amagambo avuga ngo mu bantu ijana nta n'umwe wumva ukuri kwa Bibiliya kuri iyi ngingo. Ariko mbona abantu benshi ubona bafite se ni mbona ngo wo kwiyemera ubu niba bumva ko makombe avuze nabi, ariko nyine baba bifitiye icyizere cyinshi ku buryo ubona rwose bifitiye icyizere cyinshi kare wasobanukiwe n'iri hame ryo gutsindishirizwa. Mu bantu ijana nta n'umwe wumva ukuri kwa Bibiliya kuri iyi ngingo yo gutsindishirizwa kubwo kwizera, nuko ari ingenzi cyane ku mibereho yacu ya none n'iy'iteka ryose. Aya magambo hano yanditse mu rwibutso n'integuza rw'itariki 18 z'ukwa kabiri 1994, byibura kugira ngo njye nawe tutiyemere, ngo njyewe kure mbabwire ko ari njyewe ubisobanukiwe, mbabwire ko njye muri bibiri gusa tuje bavuze wenda ko njyewe ndazibonekamo. Byibura mureke ubwo dufite ubu butumwa abavandimwe bigishije Imana ikabuhamya ko ari yo yabubahaye. Byibura mureke ibyo twari dufite, tureke ibyo twari dufite, twige ubu butumwa Imana yahaye Jones na Wagono. Kuko inyandiko yatubwiye ngo mu bantu ijana nta n'umwe wumva uku kuri kwa Bibiliya. Byibura ubwo bafashe ukuri kwa Bibiliya bakakwiga, Imana yo kubasobanurira ikabanyuza ubwo busobanuro natwe bakabutuzanira, mureke twe kuburwaye. Twe kwigirira icyizere cyinshi, twe kwiyemera, tuce bugufi, twige ubutumwa Imana yaraduhaye. Niyo mpamvu maze gusoma aya magambo muri kino cyumweru nagambiriye yuko nta komantere cyangwa ibindi bintu byanjye nzakusanya, tuzazana ubu butumwa Jones na Wagner bigishije kandi ngo natwe twige. Reka twige iri somo rimwe turebe n'ubusobanuro bwaryo. Ijambo ry'Imana ryaduhaye kuvuka ubwa kabiri no gukurira muri Kristo. Aya magambo muri kwicisha twize senda kiri utsamutera muri kwicisha twize igihe Jones na Wagner bigishaga abantu bakababwira ngo ijambo rya Yesu Yesu avuze riba rifitemo imbaraga yo gusohoza ibyo Imana ivuze bikabaho, nyamara bitari biriho mbere yuko iryo jambo rivugwa. Baravuga bati rero niba umuntu yizeye ijambo Imana yavugiye muri Bibiliya, ijambo riva gukenerwa kwa Kristo, ijambo rivuga yuko nitwatura ibyaha byacu Imana ariyo kwizerwa kandi igiye kujya kutubabarira ibyaha byacu no gukeza gukenerwa kose, ibyo bintu bireka bisohora mu mutima w'uwo muntu byakiri bwo kwizera. Murabona yuko dukiza tukiga tuneze nabwo nari bigishije murazi basherinze muze kongera mu gisoro twagize nk'uko Jones na Wagner babyigishije imbere ya polisi. Kadusome Mariko igice cya kane umurongo wa 26 ziko 29 mushiki wacu Ellen yadusomeye. Handitswe ngo arongera ababwira ati ubwami bw'Imana bugereranywa n'umuntu ubibye imbuto mu butaka akagenda agasinzira akabyuka nijoro na kumanywa n'imbuto zikamera zigakura atazi uko zikuze. Iri jambo rivuze ngo kazi uko zikuze murizirikane utazi uko zikuze. Nari kureba no kuri YouTube na bagenzi babo bagiye babunganira
ariko hoteli bagire abantu bari muri gahunda abantu bana kureba kuri YouTube niba hari ibindi bibazo byabajijwe kugira ngo ukoreshe iminota 30 dusigaranye neza bajye babireba turaza kubisubiza nimugoroba. Ubutaka bwemeza ubwabwo ubwa mbere habanza ubutwatsi maze hanyuma zikaba imigengararo hagaheruka amahundo afite imbuto. Sinzi na mutabibona ukuntu ibi bintu bigenda. Imbuto irabibwa mu butaka wayibibye agategereza ku manywa na nijoro imbuto zikamera zigakura tazi uko ibyo bintu biri kugenda tazi uko zikuze ko twasomye. Sibyo ubutaka bwimeza ubwabwo ubutaka bwimeza ubwabwo ikintu kizirikane turaza gusubiza ibibazo ubutaka ni umutima ubutaka bwimeza ubwabwo turaza kureba impamvu bavuze ngo bwimeza ubwabwo ubwa mbere habanza kuba utwatsi maze hanyuma zikaba imigengararo murabona yuko ari intambwe zo gukura utwatsi imigengararo hagaheruka amahundo afite imbuto umuntu atera imbuto z'umwuka zikwiriye abihanimye ku buryo nawe azasarurirwa mu bigega byo mu ijuru kimurirwa mu ijuru ariko imyaka iyo yeze uwo mwanya nyirayo ayitemesha umuhoro igihe cyo gusarura kiba gisohoye. Ikindi kintu nifuza kubasaba uku kuri twagiriwe umugisha wo kwiga mu gusangiza abantu benshi kuko bene wacu uku kuri turagukenye kandi ijambo ry'iteka ryakubwiye yuko ariko Imana yatwoherereje kugira ngo ikemure ikibazo dufite. Yohana 3:3 handitswe ngo Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyaye ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Yego umuntu utabyaye ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana ngo dukeneye kuvuga ubwa kabiri bigenda gute? Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero 1:23 kuko mwabyaye ubwa kabiri ngiye kureba abantu Petero yari guhamya ngo babyaye ubwa kabiri babyaye ubwa kabiri ni iki bavutse bate? Kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Imana ishimwe cyane ndagira ngo munsubize kuko ndifuza ko tujyana byibura nubwo turi busoze uyu munsi uku kuri kwakirwe kandi gukore mu bitekerezo byacu tubone uyu mugisha wo kwizera. Petero yandikiye abizera ati kuko mwabyawe ubwa kabiri Petero babwiye ko babyawe ubwa kabiri babiheshejwe n'iki kuvuka ubwa kabiri umuntu abiheshwa n'iki yagira ngo munsubize mwabyaye bwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora. Petero aravuze ngo mwabiheshejwe n'iki mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana. Yego nibyo niko bimeze mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora. Iri jambo naringinze abantu wenda nubwo mwaba mudahinga ariko reka mbabwire ukuntu bigenda. Ijambo ry'imbuto umuntu azishyira mu butaka niba utari nzima urategereza iyo uzishyize mu butaka uwo munsi ntabwo zirara zimeze n'ejo zishobora kutamera n'ejo bundi zishobora kutamera ariko kubera ko ari imbuto itabora iyo imvura iguye n'izuba rikarasa ya mbuto itangira ubona hatangiye kuza umumero. Imbuto y'ijambo ry'Imana ni imbuto itabora. Ndaza kubasomera amagambo. Igihe cyose wize Bibiliya, ntugacike intege. Wakiriye imbuto itabora. Ukomeze ugirire Imana icyizere. Mwibuke amagambo Jones na wagona ejo twarayize. Ejo twarayize nimugoroba. Babwiye abantu. Niba wize ibintu bya temperance ugasanga biragutsinze. Ukiga iby'imyambarire ugasanga biragutsinze. Ukiga iby'ubutumwa bwo gutsindishira ugasanga ibintu wize si iby'ijambo ry'Imana rivuze. Yesu arimo arakora umurimo mu mutima wawe arimo araguhishurira ibidatunganye ya mbuto itabora irimo irakora wicika intege iringire Kristo umutambyi mukuru. Yego Abefeso 1:13-14 handitswe ngo kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo kugira ngo tudakomeza kuba abana. Ubwo ni ukuvuga ngo gahunda y'Imana ni uko tubyarwa ubwa kabiri ariko Imana ntabwo yifuza ko dukomeza kuba abantu tugomba gukurira muri Kristo ni ku isomo rivuga kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba
kujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya, ahubwo tuvuga ukuri turi mu rukundo, dukurire muri we muri byose. Ugomba gukura, uwo ni we mutwe, ariwo Kristo. Muri Kristo uwo niho umubiri ukura, gukura kwawe ugomba kubyarwa n'ijambo ry'Imana, kandi gukura kwa tugukomora muri Kristo. Niyo mpamvu nimugoroba isomo twari tubonye Lonnie Zinawagonera ibishe imini ya polisi abahebura gatatu umurongo wa mbere, tugomba guhora dutekereza Kristo ariwe mutambyi mukuru wawe, ko muri we niho dukura gukura kugira ngo kurizwe mu rukundo. Uburezi paje 17 paje 19 mu nyigisho zitabarika zigishirijwe ku ntambwe zinyuranye z'imikurire, zimwe mu nyigisho z'ingirakamaro cyane ni zigishirijwe mu mugani umukiza wacu yaciye werekeye kubiba imbuto. Uyu mugani ufite inyigisho zireba abakuze n'urubyiruko. Ubwami bw'Imana bugira ngo n'umuntu ubibye imbuto mu butaka akagenda agasinzira ikabyuka nijoro na kumanywa, n'imbuto zikamera zigakura atazi uko zikuze, ubutaka bwimeza ubwabo. Ubwa mbere habanza ubwatsi, maze hanyuma zikaba imigengararo, agaheruka amahundo ufite imbuto. Urubuto rwifitemo agatimatima, kandi ako gatimatima ni ihame Imana ubwayo yashyize mu rubuto. Nyamara urwo rubuto ururekeye aho gusa rwonyine ntirwashobora kumera. Umuntu afite uruhare rw'icyo agomba gukora kugira ngo urwo rubuto rumere. Niyo mpamvu twasomye muri Mariko 4 rya somo tumaze gusoma ngo ubutaka bwimeza ubwabo. Umuntu afite uruhare rw'icyo agomba gukora kugira ngo urwo rubuto rukure. Ariko kandi hari ahubwo ubushobozi bwe bugarukira. Umuntu agomba kwishingikiriza ku Mana yahuje ibiba n'isarura ikoresheje imbaraga zibihuza kandi zitangaje z'ububasha bwayo. Mu yandi magambo, iby'Imana idusaba, iyo Imana idusabye gufata umwanzuro tugakora amahitamo ngo twari tubibonye nimugoroba, nuko ibizi neza ko uwo mudendezo n'iryo hame ry'ubushake Imana yabishyize mu mitima yacu, nk'uko Imana yashyize ibyangombwa mu butaka bituma urubuto rubibwemo rumera. Imana yashyize imbaraga y'ubushake, byanditse muri Rengera Ubuzima babisomye, Imana yashyize imbaraga y'ubushake n'ubushobozi bwo guhitamo mu mitima yacu. Niyo mpamvu Imana itubwirije ijambo ibibizi ko dufite ubushobozi bwo kuryanga no kurihitamo, ntabwo Satani adufata ku ngufu. Nawe niyo mpamvu isomo riravuga ngo ubutaka bwimeza ubwabwo, si uko ubwo bushobozi ari ubwacu, n'ubwo Imana yadushyizemo. Abaroma 2 iryo somo mwararisoma ko n'abapagani bakora ibitegetswe n'amategeko ubwabo bakagaragaza, ariko amagambo tuyasoma no kugira ngo mutagira ngo nayanjye. Iryo ni ihame Imana yashyize mu butaka aribwo mitima yabo. Imana ishimwe cyane, bifuza ko abantu bose bakwizera ubuto. Umaze kugira ibyiringiro ahantu hose byo kubwiriza mu bihugu bivuga igifaransa muri Afurika y'Uburengerazuba, urahagera ukabona ibintu biteye ubwoba, ukibaza ahantu uzahera ibyo bintu kugira ngo ujye abantu bagire ibyiringiro, ukumva ucitse intege. Ariko Imana imbabare kubona ucitse intege, kuko si icyo gucika intege. Ubuntu usobanukiwe neza ko tugomba kubiba imbuto tukerereza Kristo ibindi umwuka w'Imana zayakorera mu mitima y'abo bantu, imbuto zikimeza ubwabo tutazi uko zikuze. Nibyo Imana izabikora. Ubu numva mfite amahoro muri iki, nta kintu kikingura umutima ngo ntabwo umurimo w'Imana uzagera ku ntego. Uwiteka azabikora. Mu cyumba cyo hejuru ku munsi wa Pentekote hari abantu 120. Mu cyumba cyo hejuru ku munsi wa Pentekote hari abantu 120. None twebwe abantu bakurikiye ni hafi 200. Aba bamukurikirana nyuma noneho bazabagarenga umubare munini cyane. Twizere ubutumwa Imana izasoza iyo yavuze niyo kwizera. Abaroma 2, abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahwa amategeko. Mu 12 ndi gusoma. Kandi abakoze Abaroma 12 mu 12. Kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko.
kurumva gusa amategeko atari bakiranuka ku mana ahubwo abayumvira ni bo bazatsindishirizwa nayo. Abapagani badafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko kubwabo babihindukiye amategeko nubwo batayafite, bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo uganwa n'imitima Imana ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura. Kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi uzacira abantu iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe byabo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Ntabwo Imana yacira abantu urubanza ishingiye ku bintu izi kutabahaye ubu bushobozi bwo guhitamo n'imbaraga y'ubushake Imana yabishyize mu mitima yacu. Icyo tugomba gukora tugiye no kubona mu kanya, tugomba kwakira imbuto nzima ariyo jambo ry'Imana. Kandi mu ijambo ry'Imana nk'uko byanditse mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze, ntitugomba gufata ibibonetse byose, ahubwo dufite ubutumwa bukurenye n'igihe tugezemo ariko butubwira Kristo gukiranuka kwacu we byiringiro by'ubwiza. Ibintu byose twiga tugomba kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, tugomba kwiga ubuturo bwera, tugomba kwiga amahame atandukanye tubona muri Bibiliya, ariko yose tugomba kuyigira mu mucyo w'ukuri k'ubuturo bwera by'umwihariko mu murimo Kristo ariko dukorera ahera cyane nk'umutambyi wacu mukuru. Nuramo kumisinzi iyo point y'umurimo Kristo dukorera ahera cyane mu buturo bwera bwo mu ijuru, ibintu ziga bizamera nk'iby'abayevangelikozi biga ku cyumweru, bizamera nk'uko padiri asoma ivangiri mu misa ku cyumweru kuko nawe asoma muri Bibiliya. Ariko nta kuri k'ubuturo bwera n'umurimo w'umutambyi wacu mukuru iyo element icyo kintu kiba kiburamo. Yego. Mu rubuto hari ubuzima kandi mu butaka hari imbaraga, ariko imbaraga itagerwa idakoreshejwe ku manywa na nijoro urubuto ntirushobora kumera. Imvura igomba kubobeza imirima yumagaye, izuba naryo rigomba gukwirakwiza mu bushyuhe, kandi ingufu ziva ku bushyuhe nazo zigomba kwinjizwa muri rwa rubuto ruri mu butaka. Ubuzima umuremyi ubwe yashyize mu rubuto niwe wenyine ushobora kubuhamagara bugasohoka muri rwo. Urubuto rwose n'ikimera cyose bituzwa n'imbaraga y'Imana. Bavandimwe, mbese nimwumva ko dukwiye kwishingikiriza ku Mana kurenza ko dukwishingikiriza ku byacu. Nibyo, imbuto ni ijambo ry'Imana. Nuko ubutaka bumera umumero kandi nk'uko umurimo umeramo imbuto ziwuhinzwemo niko umwami Imana izameza gukenuka n'ishimwe imbere y'amahanga yose, izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Ku gice cya 8 murongo wa 11 Yesaya 61 murongo wa 11 nk'uko bigenda ku ibiba risanzwe, nk'uko bigenda ku ibiba risanzwe ni nako biri mu by'umwuka. Imbaraga yonyine ishobora gutanga ubugingo n'imbaraga ituruka ku Mana, nk'uko biba mu ibiba risanzwe niko biri no mu by'umwuka. Umurimo w'umubibyi ni umurimo ukoranwa kwizera. Umubibyi ntashobora gusobanukirwa aya magambo rizere ko mutuzaga tuya magambo ndi gusoma ukayatekerezaho, kubera ko imwe mu ngorane dufite mu matsinda menshi mu bantu bavuga yuko n'ibibazo tubazwa by'ingorane abantu bahuye nabyo, urumva ari Tito cyangwa Elize wabibwiye abantu muri kino cyisho duherutse kwiga kiriba ry'agakiza ibyo kwatura ibyaha, nibyo nizo ngorane abantu bagira. Reka nsome aya magambo kugira ngo muyumve. Nikasoma nk'uko abantu mu gitabo cy'uburezi page 49. Umubibyi ntashobora gusobanukirwa n'ubwiru bwerekeye kumera no gukura k'urubuto, ariko aba yiringiye ubushobozi Imana ikoresha ikameza urubuto kandi igatuma rwera. Imana ishimwe cyane. Twasomye Mariko 4 murongo guhera wa 26, imbuto zikamera atazi uko zikuze. Yesu abwira Nikodemo yongeye kumusubiramo ayo magambo, aramubwira ngo Nikodemo abazaga ngo umuntu yabasha ate gusubira mu nda ya nyina akabyara bwa kabiri. Yesu aramubwira ngo nk'uko umuyaga uhuha ukumva guhuha kwawe ariko ntumenye aho uva n'aho ujya, niko umurimo w'Umwuka wera amera mu mutima w'umuntu. Ababwiriza benshi bakwaguye mu mutego ukwigisha abantu cyane no kubasobanurira buri detaye yose, bakubwira ngo hoya nk'ubu ibyo bintu si uko bigenda, umuntu ngo bigenza gutya na gutya muri za detaye. Vandimwe, umubibyi ntashobora gusobanukirwa n'ubwiru bwerekeye kumera no gukura k'urubuto. Icyo dukora tuvuga ijambo ry'Imana rivuga, ibindi birekera Imana n'umunyabyaha. Nuramuka ugiye, hari abantu ngo bajya babwira abantu uko bihannye, njya mbyumva bajya bavuga n'ababwiriza
wewe ngo kanaka kandi ibintu abwiriza ngo ni amagambo gusa ngo ntabwo yigeze yihana njya mubyumva cyangwa umuntu yaba ababwiye ukuntu imana yamubabariye ibyaha bye bakajya ku ruhande uriya muntu ngo mwumvise ngo ubuhamya bwe ngo bwuzuye uriya muntu ngo mwumvise ngo ubuhamya bwe ngo nta kintu kiburamo muzirikane aya magambo umubibyi ntashobora gusobanukirwa n'ubwira bwerekeye kumera no gukura ku rubuto agomba gukora iki nicyo ndarikira buri muntu wese ukurikije iki cyigisho kugira ngo akore ariko aba yiringiye ubushobozi imana ikoresha ikameza urubuto kandi igatuma rwera ndabibinginze bavandimwe mujye mugirira icyizere imana n'ijambo ryayo kwaguye neza yuko imbuto ari ijambo ry'imana wiga bibiliya usenga kandi wicishije bugufi ugirira imana icyizere jones na wagoneri babwiye abantu minneapolis barababwira ngo ijambo ry'imana rivuzwe niba ryifitemo imbaraga yo kurema ikitari gihari mbere y'uko rivugwa mujye mubyakirana kwizera iyo tutizera ubwo butumwa ugashaka kujya muri detaye nka za demonstrasiyo z'amaforomire twigaga mu mibare ntagaruka nk'uko ibintu by'umwuka bikora umubiri ntashobora gusobanukirwa n'ubwira bwerekeye kumera no gukura ku rubuto ariko aba yiringiye ubushobozi imana ikoresha ikameza urubuto kandi igatuma rwera mbese ibintu murabyumvise kugira ngo mbwire mubyumvise intambara zitari ngombwa ntuzongera kuzirwana mwe kuzongera kurwara intambara zitari ngombwa ngo za detaye ngo kanaka se ngo kuko yavuze ko byamugendekeye gute mekinga ashobora ko imbuto wakiriye ari imbuto nzima y'ijambo ry'imana izindi detaye kwasomye ngo umubibyi ntashobora gusobanukirwa n'ubwiyo bwo gukomera no gukura ku rubuto ariko aba yiringiye imana yifite imbaraga zo kumeza no gukuza urubuto kandi mwe izindi ntambara ni iziki ku ijambo ry'imana riri kiriya ndabinginze tugirire imana icyizere girira imana icyizere n'ijambo ryayo umubibyi anyanyagiza imbuto yiteze ko azajya gusarura byinshi cyane birenze ibyo yabibye mbabwira amagambo y'ibyiringiro ujye utanga umwanya wawe mu gitondo uri hafi y'iminota 30 cyangwa isaha biga ijambo ry'imana kandi uryakirane kwizera buri munsi ujye urya ibyo kurya by'ubugingo bavandimwe umubibyi anyanyagiza imbuto yiteze ko azajya gusarura byinshi cyane birenze ibyo yabibye ibyo iyo mbuto biba buri gitondo izakuzanira umusaruro ukomeye urimo imbaraga yo kunesha mu bugingo bwawe birenze uko wumvaga ibyo bintu bimeze igihe wigaga iby'ururambo uko niko ababyeyi n'abigisha bagomba gukora bagategereza umusaruro uzava mu mbuto babiba bishoboka ko imbuto nziza yaterwa mu mutima ikigumiramo igihe runaka ntawe uyibona burya imana ni byiza hari ibintu nsoma nkumva ndanezerewe ntugatakaze aya magambo iyi nteruro nsomye bayivuze kuri yesu baravuze ngo yesu yabwirizaga ubutumwa abantu baramurwanyaga ndetse ntabone benshi babwemera ngo ariko yesu yakomezaga kugira icyizere kuko yabaga azi ko ubutaka bibye n'iyo mbuto baranditse ngo ku munsi wa pantekote abantu 300 bihanye nyuma hakaza kwihana 500 baranditse ngo abenshi n'abari barumvise ubutumwa bwa yesu maze bakabika iryo jambo nk'imbuto nziza mu mitima yabo abigishwa bagiye gusara aho yesu yabibye ntimugacike intege igihe mwiga ijambo ry'imana ntimugacike intege igihe mubwiriza abantu uwo mekingi ushobora ko ubutumwa wabahaye hari ubutumwa bufite ikimenyetso cy'imana imana yategetse ko bugomba kubwirizwa abantu bishoboka ko imbuto nziza yaterwa mu mutima ikigumiramo igihe runaka ntawe uyibona ntiyigere igaragaza ko yashoye imizi ariko hanyuma iyo mwuka w'imana ahumekeye uwo muntu ya mbuto yishiramira maze amaherezo ikera imbuto mu murimo dukora mu buzima bwacu ntabwo tuzi imbuto izera iyo ari yo ntabwo dushinzwe gutanga umuti w'iki kibazo imana ishimwe ntabwo dushinzwe gutanga umuti w'iki kibazo abinginze bavandimwe kandi ndabararika kimwe mu bintu bizaguhamiriza yuko umuntu
afite umwuka w'Imana. Ngiyo mbonye abantu bafite intambara n'umujinya n'amagambo menshi, ntabwo ari ukubacira iteka, ariko mba mbizi ko nta mwuka w'Imana bafite. Ntibasomere muri Bibiliya, ariko twaranabisomye n'ubushize, igihe Yesu ajyaga ahera cyane abantu bagasenga ngo nabahe umwuka w'Imana, bakabahumekera ku mwuka ngo wari urimo urukundo, wari urimo imbaraga, wari urimo umucyo, wari urimo amahoro n'ibyishimo. Amahoro n'ibyishimo. Abagalatiya cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kabiri, ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro. Kandekera muzakomeza musome n'izindi. Imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro. Ugasanga umuntu ngo ni umukristo ahora azinze umunya, samubaza ko bimeze kumera bite, ariko se kuko hari n'abantu, hari amatsinda twabagamo kera mu myaka za bibiri na kangahe, 2003 na 2004 na 2005 gutyo, iyo bakubonaga uri guseka uri kuganira n'abantu baravuga bati kanaka yaratubeshye, ati nubwo yaratubeshye ngo yarabamariwe, ati umuntu ukuntu abaseka, ati uzo waba uhanganye n'ibyaha ugira ibintu byo guseka kuri iyo. Babaga ari abarakare, ni nako bavuga ngo umuntu ni uburakare. Ariko imbuto y'umwuka niko dusoma, ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro. Baranditse ngo Yesu nubwo ari umuhoro wamenyereye, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, nta na rimwe Yesu yigeze akagaragaza agahinda n'iminkanyari no kumva ababaye. Reka mbasomere ubuhamya bwa Yesu. Bashaka kumenya ubuhamya bwa Yesu? Mbasomere ubuhamya bwa Yesu. Kandi murabyibuka neza tugomba gusa nawe. Mbasomere ubuhamya bwa Yesu. Ubuhamya bwa Yesu ngiye kubusoma muri Yohana igice cya 16 umurongo wa 31 umurongo wa 33. Yesu arabasubiza ati, Yohana 16 umurongo wa 31 kugeza 33, Yesu arabasubiza ati, none murizeye? Dore igihe kirenda gusohora ndetse kirasohoye, ubwo muri butatane umuntu wese ukwe mukansiga jyenyine, ariko sindi jyenyine kuko data ari kumwe nanjye. Amisa amahoro ya Yesu yari ashingiye Imana yari iri kumwe nawe. Nawe nuhora wizeye ya magambo twari twize nimugoroba, ugahora uri kumwe n'umutambyi wacu mukuru ahera cyane, ugahora wizeye isezerano rya Yesu yavuze ko azabana kugeza ku mperuka y'isi, uzavuga aya magambo aravuga ati, ariko sindi jyenyine kuko data ari kumwe nanjye. Ibyo mbibabwire kugira ngo mugire amahoro muri jye. Mu isi mugira umubabaro, ariko nimuhumurire anesheje isi. Umuntu ufite amahoro muri Kristo ntabwo bizabuza yuko abura akazi, ntibizabuza yuko apfusha, ntibizabuza yuko abantu bamuvuga nabi, ariko kubera ko afite amahoro muri Kristo atari nk'ay'ab'isi batanga, azahorana ibyishimo, azahorana amahoro, kandi azahorana n'urukundo rwo gukunda n'abo ngabo bamugirira nabi. Kuko urukundo rw'Imana ntabwo ruterwa n'uko abantu batugiriye neza. Tugiye kwihuta kubera ko iyi dokima none ndaza kuyibasheringa. Nko kwiringira isezerano, umuhinzi ahinga ubutaka maze akabiba imbuto. Mu ibiba ry'iby'umwuka natwe dukwiriye kugira icyizere cyinshi, tugakora twiringira isezerano ry'Imana rigira riti, niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera. Aya magambo arabinjize bavandimwe, mwe agaciro. Kuko kwiringira iri sezerano, umuhinzi abiba ubutaka, abiba ubutaka maze akabiba imbuto, ahinga ubutaka maze akabiba imbuto. Mu ibiba ry'iby'umwuka natwe dukwiriye kugira icyizere cyinshi, tugakora twiringira isezerano ry'Imana rigira riti, niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera. Ntirizagaruka ubusa, ahubwo rizasoza ibyo nshaka, rizashobora gukora icyo naritumye. Nubwo umuntu agenda arira asohoye imbuto, azagaruka yishima azanye imiba. Isaha 6:51 na 6:26. Ukumera kw'akabuto kugereranya itangira ry'ubuzima bw'iby'umwuka, naho gukura kw'igihingwa kukagereranywa no gukura kw'imico. Nta buzima bwabaho ngo gukura kwe kubaho. Niba uvuga ko wizera ijambo ry'Imana, ko wabyawe ubwa kabiri binyuze mu ijambo ry'Imana, ugomba no gukura ugahinduka.
turaza kubisoma. Nta buzima bwabaho ngo gukura kwe kubaho. Igihingwa kigomba gukura cyangwa kigapfa. Nuko igihingwa gikura bucece, nuko igihingwa gikura bucece, ntube wabibona ko kigahora gikura, niko n'imici ikura. Urabyumvise? Kuri buri ntambwe yose yo gukura, imibereho yacu ishobora gutungana. Nyamara umugambi w'Imana kuri twe nusohora, hazabaho iterambere rihoraho. Ibyo biga ijambo ry'Imana. Ntukabangayikishwe n'urwego rwo kuzenguruka ngo ukumbure ngo ibi bintu ngo bidahinduka. Niba umubyeyi wabyara umwana ukamubyara uyu munsi byagera ejo, ukabategeka ngo uyu mwana wanjye tumwana ataragenda, kandi hashize umunsi umwe avutse, hashira icyumweru bateze umwana wanjye ko namuhaye imyumbati ikamunanira, kandi hashize icyumweru. Ababyeyi mwabyeyi murabizi, hari igihe umubyeyi abyara umwana akamwonsa, kuko atari ko mwana wanjye konka ntabwo abizi, uzi igihe tuzamubwira kwa muganga nta miti bamuha, baravuga ati komeza umwonsi, ukomeze umwonsi, ukomeze umwonsi, azagira habimenye ajye yumva neza, kandi koko arabimenye. Komeza wige ijambo ry'Imana neza uryige, neza uryige, ntuzigere urambirwa. Nuko igihingwa gikura bucece, ntube wabibona ariko kigahora gikura, niko n'imici ikura. Wiringire Imana. Igihingwa bikura bitewe n'uko cyakira iby'Imana yatanze, bigomba gutunga ubuzima bwacyo. Ese ibanga murabyumvise? Igihingwa bikura bitewe n'uko cyakira iby'Imana yatanze, bigomba gutunga ubuzima bwacyo. Tugomba guhora twakira ijambo ry'Imana. Bazi umuvandimwe nige na patience abajije mu cyandike muzi kukinyoherereza tuze kuza kugisubiza host akire baze kuza kuri kuko gifite ishingiro tabantu itindi gutuma ko muhura n'ijambo ry'Imana abamimene ya polisi bari bafite kubera iki baburwanira. Komeza dusome iki kintu, ubutumwa igihingwa gikora bitewe n'uko cyakira iby'Imana yatanze bigomba gutunga ubuzima bwacyo. Bivuze iki? Niba utakira iby'Imana yatanze mu ijambo ryayo, bigomba gutuma ubugingo bwawe bukura, imico yawe ntabwo izahinduka. Uko niko gukura mu by'umwuka bigerwaho binyuze mu gufatanya n'intumwa z'ijuru. Reka tugere kuri iki kibazo cyo dushaka turi busorezeho. Kuki abantu biga ijambo ry'Imana nintero ndaza kuyikosora araburamo ijambo. Kuki abantu biga ijambo ry'Imana ariko ntibere imbuto? Kuki abantu biga ijambo ry'Imana ariko ntibere imbuto? Ihanganire ndikosore vuba vuba. Tugiye gusorezaho. Ego. Adusoze kuri iki kibazo. Kuki abantu biga ijambo ry'Imana ariko ntibere imbuto? Kuki imbuto zibibwa ariko ntizimere ngo zikure kugeza ku musaruro Imana yavuze? Kuki abantu bavuka ariko ntibakure? Mateyo 13:33 kugeza kuwa 8:19-23 handitswe. Iyi mirongo tugiye gusoma isubiza ibi bibazo, niyo turi gusorezeho. Umubyeyi yasohoye imbuto, nka kibiba zimwe zigwa mu nzira, inyoni ziraza zitoragura.
zindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi, uwo mwanya ziramira, ubutaka atari burebure, izuba rivuye ziraraba, maze kuko zitari zifite imizi ziruma, izindi zigwa mu mahwa, amahwa araruka araziniga, izindi zigwa mu butaka bwiza zera imbuto imwe ijana, indi 60, indi 30, bityo bityo. Uwumva wese ijambo ry'ubwami ntarimenye, mubaraza agasahura ikibibwe mu mutima we, uwo ni we usa n'izibibwe mu nzira, kandi usa n'izibibwe gukara, uwo ni we wumva ijambo uwo mwanya akaryemera anezerewe, ntagira imizi muri we, maze agakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa azira iryo jambo, uwo mwanya biramugura. Kandi usa n'izibibwe mu mahwa, uwo ni we wumva ijambo, maze amahwa amaganya y'iyi si n'ibihembo by'ubutunzi bikaniga iryo jambo ntiryere. Kandi usa n'izibibwe mu butaka bwiza, uwo ni we wumva ijambo akarimenya, akera imbuto umwe ijana, undi 60, undi 30. Bavandimwe, muze gusoma aya magambo mwitonze muri Bibiliya, umenye igika n'icyiciro uherereyemo gituma ijambo ry'Imana ritamera muri wowe. Wihane Imana nagusohoreza amasezerano yayo. Uyu nguyu duherejeho umeze nk'ubutaka bwiza wera imbuto, mu gitabo cy'imigani ya Kristo baranditse ngo ni umuntu ufata ibyanditswe byera nk'aho ari ijwi ry'Imana rivugana nawe. Abaheburayo 5:11-14, mufiteho byinshi byo kuvugwa kandi bihuje gusobanurwa, kuko mutumva vuba, muri KJV niko banditse, kuko mutumva vuba kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu, kuko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe ibyigisho bya mbere, iby'ishingiro rya mbere ntibyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kuko unywa amata aba ataraca akenge ijambo ryo gukiranuka uko kiri uruhinja, ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya icyiza n'ikibi. Vandimwe, tugomba gukura ibyakozwe n'intumwa, page 338 na page 436 mu nkundi rusoreze kuri amagambo ko agaragaza ingorane dufite muri iyi minsi kandi akagaragaza n'umuti. Page 338 mu gitabo cy'umwuka abona cyakozwe n'intumwa handitswe ngo nyamara impinduka yaje buhoro buhoro, abizera batangiye gushakisha amakosa mu bandi, ku bandi batsimbaraye ku makosa, abaha icyicaro kunegurana, bibagirwa umukiza n'urukundo rwe. Mbese muri kumva ibintu byatwagije umukiza n'urukundo rwe? Abizera batangiye gushakisha amakosa ku bandi, batsimbaraye ku makosa, abaha icyicaro kunegurana. Uzi ko ushobora kujya mu itsinda umwije akigisha amasaha abiri kuvuga ibyaha by'abari mu rusengero, no mu rusengero bakabwiriza amasaha abiri ibyaha bari mu itsinda, urabibonye? Abandi bakabamara isaha yose cyangwa amasaha abiri ntarenga bari kuvuga ibyaha by'itorero. Si uko gucyaha ari bibi, tugomba kubikora, ariko tugomba kubikora tugamije kugira ngo abantu bihane, kandi umwuka wo kunegurana aho usanga n'abantu igihe bongera kugira ngo aricyo baba barimo, bibagirwa umukiza n'urukundo rwe. Barushijeho gukabya tubijyanye n'imihango igaragara, bita cyane ku bumenyi bw'amagambo kurusha gushyira ukwizera mu bikorwa. N'uyu munsi ndabinyize bavandimwe, ntabwo ibi byisho twiza ari ukugira ngo tugwize ubumenyi, ni ukugira ngo ukwizera twakire tugushyire mu bikorwa. Mu mwete bari bafite wo gucira abandi imanza birengagije amakosa yabo ubwabo, kandi twabonye yuko iyo Kristo ari gukora umurimo mu butumwa bwa mu ijoro hera cyane, bituma buri muntu wese yisuzuma akoresha ijambo ry'Imana ngo amenye intege nke ziri mu bugingo bwe, kandi azatura umutambyi mukuru ngo ahongerere ibyo byaha, kuko ni kwitegura kuzima. Batakaje urukundo rwa kivandimwe Kristo yari yarabategetse, kandi ikintu giteye agahinda muri byose ni uko batari bazi igihombo bari bafite. Ikwira ngo dukira tumeze nubwo ibi byose dusomye biturimo, ntabwo tuzi igihombo dufite. Kuvuga uti ndi umukire ndatunze natunganiwe, kandi utazi ko uri umutindi wo kubabarirwa, uri impumyi ndetse
n'umukene wambaye ubusa. Ntibigeze babona ko ibyishimo n'umunezero byavaga mu mibereho yabo, kandi ko nyuma yo gukingiranira urukundo rw'Imana hanze y'imitima yabo bari bagiye kugendera mu mwijima. None uyu munsi turi kubwira abantu kwiringira urukundo rw'Imana, bakabona Imana ntiyifuza gukiza umunyabyaha kuruta kuyitekereza nk'ishaka kumurimbura, bagahita batubwira bati mwe murimo muroroshya ibintu cyane. Ntabwo mugomba gukomeza gukingirana urukundo rw'Imana hanze y'imitima yanyu. Paje 346 mu gitabo cy'Iyakozwe n'Intumwa. Uwiteka yifuza ko abahungu n'abakobwa be bose banezerwa, bakaba amahoro kandi bakumvira, binyuze mu kugaragariza ukwizera mu bikorwa. Umwizera ahabwa iyi migisha binyuze mu kwizera, ngo binyuze ahagana umva insinzi, binyuze mu kwizera. Buri kintu cyose kibura mu mico gishobora gutangwa, buri nenge yose ikezwa, buri kosa rigakosorwa, kandi buri mikorere myiza igatezwa imbere binyuze mu kwizera. Imana ihabwe icyubahiro. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya 1:18 kugeza 22, handitswe ngo ko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro, mwatorwe na basekuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, aho mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo, wamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwanyu. Abo yahaye kwizera Imana yamuzuye ikamuha icyubahiro, kugira ngo kwizera kwanyu n'ibyiringiro byanyu bibe ku Mana. Kugira ngo kwizera n'ibyiringiro byanyu bibe ku Mana. Nuko rero ubwo mwiyejeje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya, mukundane cyane mu mitima. Nuko rero ubwo mwiyejeje imitima kumvira ukuri, tugomba kwizera ukuri kuri mu ijambo ry'Imana, kandi uko kwizera kugomba kugaragazwa n'uko kuri tujije ku Mana, twishingikirije ku mutambyi wacu mukuru, kandi uko dushyira uko kuri mu bikorwa niko imitima yacu yezwa, nk'uko ukwezwa nyakuri. Uwiteka aduha ukwizera kuzima. Uwiteka azamura ibitekerezo byacu abyerekeze ku mutambyi wacu mukuru ahera cyane. Kandi twabonye ejo n'ejo bundi mu gitondo, ejo nimugoroba utangiye isato n'ejo mu gitondo, twabonye uko ibyo bikorwa. Ugomba guhora gutekereza Kristo mu bitekerezo byacu nk'umutambyi wacu mukuru ahera cyane. Uwiteka aduha uko kwizera mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Imana, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tunejejwe n'ijambo ryawe twigishije, gushimiye umugisha uduhaye. Turagusabye kugira ngo utubabarire ibyaha byacu binyuze mu gitambo cya Yesu, kandi binyuze mu murimo dukora hera cyane, utweze, udutunganye, dukomeze gusa nawe by'ukuri. Abana bakurikira ijambo ubaha umugisha, n'abazarikurikira dukize kutizera, kandi tubare kutizera kwacu. Ubutumwa wohereje itorero ryawe ryo mu gihe giheruka, ndakwinginze kugira ngo ucire inzira, ugere mu matsinda, ugere mu nsengero, ugere mu miryango, kuri buri muntu wese uvuga yuko ategereje kugaruka kwawe. Twakire ubutumwa bwa Marika 3 mu ijwi rirenga, twakire umwuka wera mu mvura y'itumba, duhindurwe gusa nawe. Gusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.